Turabasuje mwese mudukurikiye, reka tubifurize kugira ibihe byiza. Munyemerere twakire Dr. Rusa Bagirishya, wemereye ko tugirana ikiganiro muri aka kanya. Dr. Muraho neza. Turizera ko mumeze neza. Yego. Tukwifurije kandi ukomeza kugira ibihe byiza. Yego. Twihute rero, reka twerekeze mu burasirazuba bwo hagati muri Israel ndetse no muri Hamas cyangwa se muri Gaza muri rusange, muri kariya gace muri rusange. Nuko kuri ubu hari ibintu bisa nk'aho biri kuba cyangwa se nk'ibintu bitanga icyizere ko ikibazo kizagera kikarangira burundu. Impamvu mbivuga ni uko hari ibintu bishyashya biri kugenda biba, ibiganiro by'imishyikirano byarabaye mu gihe ubundi abenshi batanabitekerezaga, nkuko Dr. Rusa yabitubwiye ko bizarangira n'ubundi bashyikiranye. Ni nkako byagenze, ariko nuko wenda nanone bitaragerwa ijana ku ijana ibitero bikigabwa. Ariko by'umwihariko hari andi makuru twifuza kugira ngo duse nkaho tusobanuza Dr. Rusa. Nuko hari umuryango witwa BRICS usa nkaho nawo uri gukura ibyawo kugira ngo use nkaho utange igisubizo kuri ikibazo cya Israel ndetse na Palestine. Uyu muryango wa BRICS urabona ibyo uri gutekereza cyangwa se imishinga ufite hari cyo izafasha kara gace cyane cyane Israel na Palestine? Murakoze cyane kuri icyo kibazo, ariko ibi bintu biri ko biraba ntukagire ngo ni bibi cyane. Hari igihe ikintu kibaho ukabona ari kibi koko, ariko rimwe na rimwe hari igihe kiba gikenewe. Hari sacrifice ibitambo bibaho. Yego. Ubu isi yari kwiye kubona ukuru nta justice ibaho, nta butabera bubaho. Kandi abantu batafata abantu cyo kimwe, abantu bapfa n'abicwa, harimo abantu baremewe kwicwa n'abandi baremewe kudapfa. Iyo BRICS yari kwiye kuba yarabayeho kera. Yego. Nka kuri otani yabayeho. Igishimishije rero muri iyi minsi nayo irabona aho ibintu bigeze, urabona ko ishaka kugira icyo ikora. Muri BRICS yari organization economique, ntabwo ari nka otani, ntabwo ari igisirikare. Uyu munsi byahindutse, hari ibihugu bitatu deja byamaze gufata alliance ya defense, bishyire hamwe Kuri du Nord na n'Uburusiya na Shinde. Birakenewe natwe abanyafurika twashyize twonekeye umutwe kubera gusida, twumva ari ikibazo kuri Amerika, twumva ari ikibazo kuri twebwe. Nicyo kintu kitaratuvamo. Noneho ni ibintu mwarimo ukwiye kureba. Intambara iri muri Israel na Palestine birantangaza kubona abantu batavuga uko ibintu bimeze. Iyi ntambara Hamas iri kwirarwana ni intambara legitime, ni intambara legale. Ndabizi umuntu aza kubyumva nabi. Yego, turashaka kubimenya. Ni intambara legale gute kandi baragabye ibitero muri Israel babanyuze muri humye bakagenda bakica n'abaturage b'abasivili barenga 1,200,000? Ntabwo babanyuze muri humye. Abantu bari baragira intambara itari legale ni Israel, kandi ahubwo bo ari bo bari kwihorera ndetse no kugera kubohoza imfungwa z'intambara zagwatiwe na Hamas no kujya guca intege Hamas nk'umutwe w'iterabwoba. Urumva atari legale? Dusobanurire wenda dushaka ko tutabyumva wa mugani. Mu gihumbi kimwe magana cyenda 1990 Conseil de Securite yavuze resolution 45/30 ibwira Palestine yoturiza Palestine kuresista kuri occupation y'ubutaka bwabo meme au moyen des armes. Donc umva ifite autorisation yo kuresista ku butaka bw'Abisirayeli yafashe, y compris des armes. Mugende murebe resolution 45/30 yavuzwe na Conseil de Sécurité. Donc Hamas ntako si ifite, irarezita ku butaka bw'Abisirayeli yatwaye. Ntako si ifite, ni intambara legale et légitime. Yego. Ariko birantangaza, nta muntu ubivuga. Ahubwo aravuga ngo hari bombarde, ngo
Israeli pito ikirene irwana n'u Rusiya abarusiya bateraga bombe 25 ku munsi bakaba ngo ni bombardement intense bati ibintu biracitse uyu munsi Israeli atera bombe 1000 ku munsi ntacyo bavuga Musi ni bombe 1000 ku munsi ugende ubarurebe 1000 bombe par jour Ubusi yabwateraga 25 bombe par jour muri Israeli muri Ukraine bakabonye bombardement intense ibihugu by'Iburayi byose amafaranga Amerika tututu uyu munsi Israeli yatera 1000 bombe par jour yo nago ari kwita bombardement intense bayita bombardement ibintu bisanzwe ntabwo bavuga ngo ni intense nta n'ikintu na kimwe bavuga ngo bahagarike iyo bombardement bavuga ngo ni intense ibi dusobanure iba iremereye iba ari bombardement ni nk'uko ni nk'amahinda ngo nk'imvurirwa n'amahinda urusiya bwateraga 25 gusa 25 ku munsi ariko uzakurikira urebe ababo muri Israeli batera 1000 bombe par jour bango baba ku byinshuro nyinshi cyane ariko ntabwo ari kubita ko ari zo bombardement ziri gukorwa nabaro bapfa ni nkabirabura bari sisa nicyo nshakubwira lo monde qu'on est bona abirabura nk'uyu munsi abantu bapfaga muri Sudan ntawe ukibavuga bapfa muri Congo ntawe bavuga ariko umunyarisrayeli wapfuye kibi kibazo nuko ari umuzungu cyangwa nuko ari umuzungu ari imbaraga za Amerika oya nicyo kimwe ni ogusida sisa Marigrike bari abantu bari muri Israel ntabwo bava muri Oxida benshi barahari bava muri Oxida c'est vrai ariko benshi bava mu Rusya no muri Turkey none docteur nkuko bivuga urumva ni ibintu abenshi batajya banavuga wa mugani wawe ariko nk'amasi kuba wenda uvuga ko iri kurwana intambara yemewe irwana intambara yemewe izahitsinda kuna negifite urire ugiranyije imbaraga za gisirikare za Israel ndetse n'amazi ibyo ni ibintu nabwiye kuva kera ni ibintu nabwiye abantu iyo bari umuntu yatekerezaga bareka guharisira umuntu bamwica ko ntuzabamara ntibazabamara ibyo byose sibyo ntabwo Israel izamara barabo abantu utazamara ntabwo abasiriku zabatsinda iteriniroma izo mbaraga zawe zigeraho zigashira izindi zikavuka kubona ubwe ko BRICS giye gushyiraho ikintu kimeze nka utani BRICS ntizarwanya Hamas n'umunsi n'umwe izashyikira yego bivuze ko BRICS nemara gushyiraho uyu ntabwo izarwanya barabu ntizarwanya Palestine ntabwo BRICS izarwanya barabu ni muri ehazi nehazi urumva rero ntabwo Israeli ikwiye guca bugufi nyigira inama yaca bugufi ikayikira Palestine igihugu cyayo igihugu kikabona independence Israeli siyo na Amerika iri kurayibeshya Amerika nayo ntizahura ifite imbaraga ibintu birahinduka imbaraga zirashira nta n'umwe arazi yuko hari igihugu cyo muri Afurika cyabona independence kiyibonye ku ngufu zacyo nka kuriya Nigeria yabigize nka kuriya Mali yabigize nka kuriya Burkina Faso zabonye independence bari abantu bigeze babitekereza n'umunsi n'umwe bazi ko bazafite Afurika jusqu'à la fin du monde niko bazi kuva muri 1944 1944 andabeshye kuva muri 1440 1941 yego Portugal igeze muri gina bari bazi ko Afurika bayifasha yego none ubu ngubu byatangiye kubahindukirana cyane n'igihugu cyageze imbere mu bihugu by'Iburayi ni Portugal nayo yahavuye inyuma ariko ubu ntabwo ikiri ntabwo ikihari Portugal kati uva muri za Mozambique no muri za Mozambique baza nk'abakozi no murangura baza ari abakozi bahembwa na Angola ntago gifite ahubwo bandige baba inkunga yego na Brazil inkunga Portugal ya ikoronije donc ibintu birahinduka ubu Portugal na Brazil bihuriye he Brazil ni igihugu giteye imbere gifite ubukungu bufatika Portugal se yakoronije Brazil Brazil yakoronije Brazil Portugal Portugal yakoronije Brazil yes bihuriye ibintu birahinduka
urabona ko bizagenda no muri Israeli Hamas bakoloniza nabo wese gukoloniza byo nabo nawe ikiba ahindukirane nawe ikiba gukoloniza ibahindukirane nabo giye yibapinagaza oya kubapinagaza no nta nubwo ifite iyo intention kubapinagaza ariko umwe Israeli ibigihugu kwacyo na Palestine ibigihugu kwacyo ntabwo biri suitable ko ari ukinagaza ubundi naya ukinashatse kuvuga nuko wenda nk'ibyo Hamas cyangwa se ibyo Israel ikorera Palestine iyo kizagera Palestine nayo ibikorere Israel oya igihe kizagera Palestine igire igihugu cyayo icyo gihe ibi iri libre idaterwa itanatera kuko gutera no singombwa gutera no guterwa singombwa ariko noneho basi ugira kigira amahoro ariko ngubu gutera Palestine kubera nta gihugu ifite biruruhi ntabwo bavuga ngo bateye igihugu kiri souverain ni igihugu kitabaho icyo ituma Israel gitera buri munsi mu gacicika none ikindi abantu bari kwibaza iyo bari kugaruka ku kibazo cya Israel ndetse na Palestine ngira ngo waruna bikomoje uvuga ko ibintu bigiye guhinduka ndashaka kumenya cyangwa se abantu bari kwibaza BRICS nishyiraho y'umuryango umeze nka OTAN cyangwa se nishyiraho imbaraga za gisirikare bahuriyeho urabona bizaba ari igisubizo kuri aba barabu bo muri Palestine ntabwo ari igisubizo ku barabu gusa ni igisubizo n'ikiribure ku isi kuko ubundi ku isi hariho dezekiribure niba hariho domination y'uruhande rumwe hari dezekiribure icyo gihe habaho dezikiribre habaho ekiribre kuko utani zayibonye uwo bahangana uretse yuko utani yonyine ntabwo yashobora guburusi none utekereza rero n'ibifatana ari byose yanani uburusi ari igihugu kimwe yanani igihugu kimwe nibutiza ibyo bihugu ko bitatu nkubwiye bitangiye ari bitatu Kore di Nord uburusi Shine bigura ko bizaguma gutyo urabona uyu muryango uza kurusha imbaraga OTAN cyane umundi nakubwiye ko OTAN digital rusha imbaraga igihugu kimwe cy'u Burusiya kuko u Burusiya bwarwanye na OTAN gute docteur none se muri Ukraine harwanaga nde turwanaga u Burusiya na Ukraine ni ibihugu 31 byarwanye birwana no Burusiya n'amafaranga utabara n'intwaro utabara zaje ziva muri gusita yose ariko wenda ni nk'inkunga bateraga kuko bavuga ko bahari depuis 2014 kubwo ukabona ko uyu muryango ugiye kujyaho uzaba ushimbaraga ndakubwiye ko igihugu kimwe deja ntabwo bagishobora none se OTAN yashoboye hehe navuga n'isitari yarayinaniye OTAN yashoboye gusenya Iraq gusa naho kubera ubusa bwavuyemo na Kadafi muri Libya baramu Kadafi muri Afurika ni si normal ibyo ni ibintu bisanzwe igihugu kimwe nka Libya gitoya kuriya kitaye kiteguye no kurwana kuko Libya ntiyari bwarwane na rimwe nta ntambara yari yiteguye cyari bukimerewe neza nta ntambara yiteguye kubona rero OTAN yashoboye gusenya Libya ntabwo avuye muri imbaraga za OTAN no nko kurwana n'umwana w'imyaka 5 ariko ntiyashoboye ntiyashoboye Afghanistan gute docteur none se yatsinze Afghanistan ariko barabashegeshe gushegesha no gutsinda si cyo kimwe ibihugu 30 bikarwa n'igihugu kimwe ahubwo ngo biragishegeshe ahubwo ni icyo bashegeshe amafaranga batakaje ikiriya gihe ni buhaya bara n'ibintu batakaje mwa ubukuntu bavuye n'isoni nyinshi ni Amerika yarabihoreye abatalibani basubirana ubutegetsi yarabihoreye gute ko yatsinzwe yavuyeyo kumahoro yavuyeyo kumahoro gute ntabwo mwibuka ukuntu bavuye n'ibintu bataye kuri aeroport ahubwo nayo nimwakurikiye ngo muri ukuntu yavuye yabaye sendero ahubwo yabaye sendero byanze no kuva mu mitwe y'abanyamerika deja ya Vietnam wari kibarimo ukuntu batsinzwe muri Vietnam byari byaranze kubavamo bari bazi ko bagiye kurava iriya honti ya Vietnam ahubwo iriyongera hanyuma se ngo bavuye ku mahoro bamara imyaka ahantu 20 mu gihugu ukabona ngo urindira imyaka 20 kuva hano ku mahoro bamaze 20 muri Afghanistan biragoye kuvuga ngo uratsinda muri Afghanistan igihugu gifite imisozi nk'iri wenda tugarutse gato kuri uyu muryango wa BRICS ugiye kujyaho wa gisirikare uri kutubwira ko bafite bigaragara ko bafite imbaraga kurusha OTAN
umuntu yahita yibaza ati ubu noneho nta jambo utani cyangwa se kuko iyo tuvuze utana kenshi tuba tuvuga Amerika n'inshuti zayo icyo ushaka gusobanura nuko nta jambo bazongera kugira abantu muri otani ese haro ntawe wabujije ijambo ariko icyo mvuga ntabwo kiza ntawe wabujije ijambo ariko ntawe wabambugira ijambo ku isi isi ntabwo ari yawe wonyine icyo isi kinini ni equilibre umuntu agira ijambo nagira ijambo nawe umuje ijambo ariko nawe yumva abandi c'est ça n'icyo gusa niyo objectif objectif suba ngo badomine ugusida cyane bayisenye una pas besoin de ça ntabukeneye gusenya undi ariko noneho umuntu avuge mu mwumve navuga mu mwumve nawe nuvuga bakumve yego ariko nabaye urugero rw'amajisi yagiye abaho bugasenya igihugu warumva umuntu ufatira ibihugu igihe igihugu kimwe kibamo kirafata ibihano by'ikindi gihugu harahandi wari wabyumva se igihugu ni souverain ni autonome ugifatira ibihano kabuki ni ukuvuga ngo igihugu kigomba kugira ubusugire bwacyo n'ubwigenge bwacyo none se gikoreza amakosa kigakorera ibindi bihugu nta gihugu gikorera ikosa iri ikindi gihugu nta na rimwe none se Uburusiya ko na Amerika bwateye ntabwo uri hagati Ukraine aho murabi muribesha cyane ariko bavuga ko ari ibitero n'ibaso none ibyo bavuga nyine ntabwo bigeze batera Ukraine ariko niba Amerika yarakoze kudeta muri Ukraine igashyiraho umuperezida bashaka uriya Zelensky yarangiza akamenasa abantu bavuga ikirusiya muri Donbass na Rugaska abantu bavuga ikirusiya tutafe normal ko bitabaza abene babo bavuga ikirusiya hanyuma Uburusiya bwajya kubatabara bagakuru ko bashoboye baprovoke intambara Uburusiya Putin ateri ibyo ni ibintu bashyize no mu bitabo byabo uzasome Rari do sanctionne cya Richard Nuhu avuga ati duprovoke Uburusiya buteri turawufatira dirige de sanction bafata ibihano 2017 gusenyuke mu kwezi kumwe ntabwo rero Uburusiya aho bwabane na Ukraine kubera iki bwayiteye kiriya gihe abarusiya n'abakiriniye ni bamwe n'abasilave bose uzareba n'umwe uko batikunda badakunda kandi Zelensky gutsikamana n'abyita gutsikamana cyangwa se kumerera nabi aba bavuga ikirusiya bari muri Donbass na excuse bari muri Donbass na hariya handi hari abaturage ya Rugansk ego na Krim ego bavuga ikirusiya yarabifite imizenyu no siwe na Amerika yamutumaga Ukraine ni pivot geopolitique bari bayikeneye uko ufite Ukraine niba abanyamerika gahunda yabo ari domination du monde biragoye kudomina isi harimo igihugu nk'u Burusiya il faut d'abord ko gisenye nta kuntu wasenye Burusiya utabwatse Ukraine ni pivot geopolitique en plus Ukraine iri muri cœur du monde ufite Ukraine ufite isi noneho ubu dishani vyo yarabyanditse mu gitabo cye na zinesi cyarabyanditse muri Le Grand Échiquier at Uburusiya budafite Ukraine izaba puissance regionale Uburusiya bufite bugumanye Ukraine ishobora kuba puissance mondiale mukuru ko mushoboye tumwambure Ukraine ubu ni Brezeski byinyo nta gitangaje n'umupolone n'umunyamerika yuko mu Polonye wibuka yuko igice kinini cya Polonye teritwari ni ya Polonye iri muri Ukraine kuko igihe habaga icyo bise pacte germano-soviétique sitarine na n'ubudage bagabanye Ukraine bagabanye Polonye igice kinini Uburusiya bwaragitwaye ikiri inyo soviétique cyometse kuri Ukraine ku buryo iyo Ukraine iza gusenyuka iyo Ukraine Amerika iza kwitwara Polonye yashobora kurekera amateritwari zayo n'iyi munsi ntabwo bibanye neza donc hariho complexe ama conflit aryamye icyo bita latin donc zitara ikarata ariko territoire ni ya Polonye iri kuri Ukraine ku buryo Polonye au départ yabaye troop active yacumbikiraga abantu bose
aba utani bose bazaga gutera muri Ukraine bacaga muri Poland uri kuravuga ngo utani ntabwo arwanye n'u Rusiya bacaga muri Poland Poland yashaka Ukraine iva ku Rusiya Poland iprofite ama territoire yayo nayo yasabe uko ni territoire nini ziri kuri Poland Poland ni igihugu kinini cyane Brito Ukraine ni igihugu kinini cyane icya kabiri mu Burayi mu bunini après la France ibyo byose ni ibintu mutakunda kumenya batavuga cyane ariko biriho bimeze gutyo rero ntabwo igihugu kiri souverain igihugu kiri autonome ntabwo cyatera ikintu kigishaka wiki hanyuma uyu muryango abantu bari kwibaza nicyo gisubizo kubijyanye nuko wenda iyo balance cyangwa se uko kunganya ubasha cyangwa se ku guhanahana amajambo nicyo gisubizo kigiye kuza cyangwa haracyari urundi rugamba kuko ya ni igisubizo cyiza kirakenewe cyane byo rikeneye cyane cyane kuri Afrika kuri twebwe tuba victim ibyo byose Afrika ikeneye ko abayikirimbure ntihabe igihugu ntihabe puissance ifata Afrika mu ntoki kuko kudufata mu ntoki nta rukundo rurimo Afrika ni continent d'avenir abantu bose barabona ko ari bakeneye kugira ngo babeho icyo gihe rero bakeneye Afrika ntibakeneye umunyafrika twebwe baradushyiramo ibintu byinshi byinshi nibyo mutarabona muzayibona ibyorezo by'indwara kuduteranya turya ne buri munsi kugira ngo bige exploiter Afrika babeho kuko Afrika nicyo ki niyo kontina yaremewe ikiremwa muntu yes indi migabane ntabwo indi migabane bayibaho ni nka aventure ariko ubundi ko Afrika kontina yaremewe ikiremwa muntu umuntu abayeho neza na Afrika docteur ibyo bisobanura gute ko baza nk'abantu bari muri Canada uyu munsi hari muri 35 degree ubukonje buri munsi hari igihe hagera no mu 40 baza nta kontina ibaho nziza nka Afrika kuri nko muri frigo nayo iyo muri freezer no muri freezer ni mu cyanjye ni zero bari kuri icyo kigero cy'ubukonje ubwo se barabasha gusohoka numva rero mwebwe mufite wambaye kirezi na myako kera Afrika abandi barayizi gusumba mwebwe muyibamo kubera mwebwe muyibamo ntimubizi ibyiza byayo ariko nitulebana hataba iyo ekilibre nkubwira Afrika ejo wundi mwazasanga umunyafurika uri muri Afrika ari umuntu utazi aho ari wataye ubwenge bwose yabaye umutinganyi aranywa umujyi ararwara indwara arahora muri farumasi gusuma ko yajya muri supermarché kubera ibyorezo baduha ibiryo turya nka kuriya Giyane 75% muri Giyane barwaye cancer di prostate kubera bari abazungu b'esclavagiste bitarebeke niho bafashe imirima yabo bagakurisha amangirishi muri kadashoboka ibiryo bataryabo biribwa n'abanyagihugu bandi babirabura bahari donc ni ibyo Afrika twari turindiriye tugize Imana akaza ikiribu ni chance pour l'Afrique Dukuba iyo equilibre numva uri kuvuga ni nkuko Afrika nyine yagira ubwo burenganzira bwo kudafatwa bugwate nka na Amerika n'ibindi bihugu by'inshuti zayo ubwo ndavuga mu burengerazuba bw'isi ahubwo bakajya n'ubw'inyagambura bwo kujya no mu Bushinwa no mu Burusiya no mu Barabu hose hose nicyo niyo equilibre uvuga oya equilibre se bwo nta naho dukeneye kujya ntushaka kuguma iwanyu ntushaka kuguma iwanyu ariko we uri libre ukora icyo ushaka ushobora gukundana n'ushaka ariko ubundi ikibazo bafite ntubona ko Niger nkakubwiye ko Amerika ariko irasaba Niger ngo izari umwambasaderi abanyamerika tugira imana bariya abantu ntibazi kugira nibanga byose barabivuga baravuga ati abanyamerika bati nitureba nabi bariya abantu bazakuru n'abarusiya twe tuvemo urumva basa naho bari kubaraturwanira ariko bitandukanye nuko avuga ati wowe nukundana n'umurusiya ndakwica ibyo ubufaransa bwashaka gukora ibyo bitandukanye rero niba hariyo ekilibre wowe uri ufite souverainete ukunda n'ushaka wowe uhitamo umwariye icyo bita alliance géométrie variable uhitamo umwariye igihe umushakiye n'ubushatse nicyo Afrika ikeneye twe dukeneye autonomy dukeneye souveraineté nta kindi ariko igihe hatari ekilibre igihugu kidomine ibindi
cyabati wowe ntuze hariya iki ni igihugu cyanjye iki tumubona ibihugu babyitaga amazina nk'ubu abongereza bamaze kuva abasouth africa bamaze kwikura ku bongereza south africa bahinduye izina yari yitwaga zani bayita south africa ati igihugu turakibatije ni cyacu abafaransa bati ubangishari ni centrafrique ni igihugu cyacu naho ndugomba kugigeramo ibyo rero biri ko birahinduka nk'uyu munsi centrafrique ntikiri ya france bizanahinduka unuze south africa yo iracyari south africa ko revolution yabo yarapfubye kubera mandela ntabwo revolution yabaye collecte yarapfubye n'ubu bazungu barasa naho bagifite south africa kubera bagize ibyago haba umuntu nka mandela ntiyashobora kubohora igihugu cyabo kandi tumufata nk'intwari nimwebwe nyine umufata nk'intwari ntabwo ariyo niyo gutese kandi ntiyigeze abohora south africa n'uyu munsi south africa iracyari mu maboko y'abazungu apartheid yarayirwanyije apartheid yarwanije gute apartheid yarwanijwe n'uburusiya hanyuma kubera uburusiya nyine kwa kwinda kubwiye bariya abantu babwira ati ntukunaye n'aba bantu ariko mandira nta cyigeze arwanya na kimwe arwanyaga apartheid ari muri prison nta yigeze arwanya ntiya nuko yitsinda icyo kizaba ikiganiro cyihariye utaha oya ntabwo South Africa iri libre gusa uyu prezida uriho aragerageza aragerageza kuko urabona iyo ashaka gucana umwana wa Israel ntugire ngo ni ikindi Israel uzi ko ariyo ari kumwe muri apartheid niyo yabafashaga byose kwica abirabura ni Israel yabafashaga ni intwaro niyo yazikoraga ntabwo ari uriya muprezida abiyobewe yego ngira ngo icyo uvuga ni nacyo kigaragaza ko uyu muprezida ubona ko initiative ze aziganisha cyane ku ruhande rw'Uburusiya n'Abashinwa akasa nkaho atera umugongo abo mu burengerazuba bwiza Dr. icyo nacyo ni ikiganiro tuzagirana ubutaha abadukurikiye rwose turabashikariza ko mukora subscribe ndetse mugakora na share ariko nk'ibyo Dr. avuze by'uko Afrika y'epfo na n'ubungubu ikiri mu maboko y'abazungu tuzabigara kuba decision nziza n'icyo yaravuze kijyanye nuko hari imigambi y'abazungu yo kugira ngo Afrika ibe yagira imirire mibi cyangwa se baduteze indwara z'ibyorezo cyangwa se baduteze indwara z'ibyorezo ndabivuga kuri nyandu umunyafurika cyangwa se baduteze intambara ibi byose tuzagenda tubigaruka mu biganiro byacu bitaha ariko Dr. nyemerera wenda dusoreze ku kijyanye n'icyo wakomojeho mu kanya uvuga uti Afrika ndetse abanyafurika birabura ndetse n'abarabu igihe kirageze ngo nabo babone ubwigenge bitewe n'icyo twavuga kijyanye nuko BRICS igiye gushyiraho umutwe w'ingabo oya ntabwo ari umutwe w'ingabo ahubwo ni cooperation cyangwa se ni ubufatanye mu bya gisirikare ukabona ko ari igisubizo ku bwigenge ndetse no kwinyagambura kwabirabura ndetse n'abarabu dushingiye ku kibazo kiri kubera mu burasirazuba bw'agati ndifuza kumenya wowe mu mbundi zawe ibyo ngibyo ushingira kuki uvuga ko ari cyo gisubizo nta bundi buryo bwari kubaho BRICS itazanye uwo mutwe itazanye iyo cooperation ya gisirikare na utana ariko sinzi igituma murigwa mujya kure hari ikintu maze kubona abantu bareba ikintu igezweho ntibasubize amaso inyuma ngo barebe iyo Uburusiya butaza gusenyuka ngo gire forward itsindwe na Amerika muri 1992 ntabwo Yugoslavia barasenyutse Yugoslavia mwese murayibo ntabwo barasenyutse Uburusiya bugira imbaraga kuri direke iyo nta equilibre iriho habaho ibibi byinshi Yugoslavia ntibarasenyutse barayisenye iva mu bihugu birindwi ntabwo Kosovo ntibiriho ntabwo baba barateye ngo bareme igihugu nka Kosovo Kosovo ninde wayiremye ni OTAN ni Amerika nta nubwo OTAN yagiye gusenya Yugoslavia Conseil de sécurité signé yagiye itayisinyiye ariko kubera nta zindi imbaraga zariho icyo nkubwira bya equilibre nta zindi imbaraga ziriho ziyibuza yaragiye barasenya bararwana barabombarida iminsi 73 yose babombarida buri munsi buri munsi amabomu agwa kuri za Serbie nuko Kosovo yavutse Serbie n'uyu munsi Serbie yanze kujya muri OTAN
uko ntabwo ashobora kwibagirwa abana bapfuye kiriya gihe abarwayi y'ibitaro base kubera nta ikiribure yariho. Ubu rero icyo mvuga isi ikeneye kwaba ikiribure. Uyu munsi iyo Uburusiya butaza kugira imbaraga Ethiopia ntabwo ibikiriho. Igihe cya Tigre ntabwo abatigre rero babyutse ngo baratera barashaka autonomy, barashaka sovereignty, barashaka independence. Tigre ninde wari uyiri inyuma? Okisida yose yari iri inyuma. Ibyo se ntimubyibuka? Ntabwo mwibuka imodoka za Croix Rouge zijyanye ibintu ngo zijyanye ibiryo bagasanga zuzuye imbunda muri Tigre bakazihagarika bakabonga Ethiopia ngo yanze ko bagemurira imfashanyo. Byose bari baze muri Sudani y'Epfo ya ruguru Pito bashaka gusenya Ethiopia nkuko basenya ubusira bintu yari gahunda. Iyo hataba Ubushinwa, hataba Turiki, hataba Iran, Uburusiya, Ethiopia ntabwo bikiriho. Ubu rero Uburusiya na Iran na Chine byabikoraga mu bintu bitari organize, nibagira iyo organization militaire izaba ari organization izwi ikomeye yubahwa ariko ubundi b'abasiripuri iyo baza iyo iza kuhaba ntabwo baba baratanse gusenya Ethiopia. Bayisenya kubera iki? Ishyari gusa kubera Ethiopia. Badashaka igihugu cyo muri Afurika gitera imbere. Ethiopia yari ikoze uruganda rwa Renaissance, iriya barrage ya Renaissance, bakabona igiye kuba industrialize, ishobora no gufasha ibindi bihugu byo muri Afurika kuri energy bikaba industrialize. Bagashaka kuyisenya nta kindi. Kandi Corridor Afrique iri sensible kubera na detroit muri Gibraltar. Detroit muri Djibouti hacamo plus de 40% ya petrol iva muri Prochoria. Bumva urabona Djibouti nicyo gihugu kirimo amabazi militaire menshi, amabazi militaire arindwi. Donc bumva ko hariya n'ahantu hari sensible bashaka kumetriza bakavuga ati turebye nabi twahatakaza. Yego icyo gihe hariho equilibre, hariho equilibre bariya bashobora kuvuga ati no twebwe turashaka. Kuko iyo zituriye muri Djibouti hari zitura durumuzi ica muri Iran, amafaranga ba Iran siyo baha Djibouti iyo bayihadukiye. Ikibazo cya nyuma dusoza, uratekereza iki ko abazungu ndavuga bo muri Oxida kuba banga abirabura n'abarabu babangira iki? Urwango ruterwa n'iki? Oya, hari ikintu bita depuis le début bari abantu bumva ko en fait bo bavuye mu muntu yego ce sont les supérieurs bumva ko ari abantu ari birimwa supérieur ntabwo bari imé nkatwe. Igira umuntu adafite humanisme puis tout à fait normal ntakubona nk'umuntu wowe bumva ko atari birimwa nkatwe. Ibyo ni ibintu bizwi kuva kera. Yego. Niba twita ibirema nkatwe. Twebwe kugeza n'uyu munsi nta nimwe tubona nk'abantu. Yego. Niyo mpamvu batwanga. Banga birabura n'abantu. Numva nta n'icyaha kirimo. Kugira umucakara, kugira umukolonize, kukwica, bo nta cyaha kirimo, ntabwo yishe umuntu. Abirabura n'abarabu. Ntabwo yari ari abantu. Ariko ntabwo wafata umuntu ngo mugire umucakara kuri iyi umuce ukuboko, umuce amaguru, umuce amabere yatera imbwa uvuga ko ari umuntu na conscience yabo nta cyumvaga ibabwiye. Nta n'imwe rero badukunda ntuzibaze ngo baradukunda n'umunsi n'umwe, no kudukunda ntibazadukunda. Ariko si icyo dukeneye, ntabwo dukeneye ko badukunda. Icyo dukeneye ni ukubahana nk'abantu. Bo ni akazi kabo, nibatureke. Yego. Nanga dusoreje rero, nyemerera ngushimire cyane Dr. Bagirishya Rusa kuba waduhaye uyu mwanya, turagushimiye cyane. Kandi n'abari badukurikiye mwese turabashimiye, mukomeze mugire ibihe byiza naho ubutaha. Merci.